Mperutse kugira iyerekwa Imana inyereka ibihugu bitatu byo hanze. Yambwiye ngo nahije kuhanyurangije kuhatambuka. Nagiye kubona mbona indwara ziraje nyinshi zitandukanye mu bantu. Ije gukubura kandi ni kubura izo. Ubwoba dufite twasenze Imana. Ubwoba dufite twasenze Imana. Ubwoba dufite twasenze. Ubwoba dufite twasenze Imana. Iwe ngo ntabwoba dufite twasenze Imana. Ubwoba dufite twasenze Imana. Nukubera Imana. Nukubera Imana. Nukubera Imana. Yewe nukubera. Haleluya nukubera Imana. Nukubera Imana. Kawera nukubera Imana. Yewe nukubera Imana. Haleluya. Amen. Ntabwoba dufite twasenze Imana. Haleluya. Ntabwoba dufite twasenze Yera. Amen. Munyamasengesho ni gute uri kugira ubwoba? Ntabwoba dufite twasenze Imana. Imana niyo izaturengera. Imana niyo izadutabara. Hari impamvu nteye ikorasi. Navuganaga n'Imana. Imana ikambwira ngo nzatambutsa ubutumwa ku isi yose. Habati se ubutumwa nzabutambutsa bugere ku isi yose gute kandi dusengera mu butayi no mu rusengero aho dutambukiriza ubutumwa buzagera ku isi yose gute? Hari impamvu nteye ikorasi. Hari n'impamvu z'ibi bintu ntangije ibintu. Ikintu cyose kibagaho kubera impamvu, niko nkunze kubwira abantu. Kubwanjye ntago nabaga natekereza yuko navugira kuri kamera ibintu bikagera muri Amerika, bikagera muri Canada, bikagera ku isi. Iburayi hose bakabyumva. Hose. Nukuri niyo mpamvu nteye akakorasi. Gusenga n'ubundi buzima, gusenga ni imibereho. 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 Ngo gusenga ngo n'ubundi buzima, gusenga ni imibereho. Nukuri abantu bari bagakwiye gusenga. Abantu bari bagakwiye kuva mu byaha. Nukuri ngiye gukorera Uwiteka Imana biranezeza. Gukorera Imana numva binshimishije. Nukuri kw'Imana. Niyo mpamvu ndi kubwira abantu muri no minsi mwarimo gakwiye gusenga. Mwarimo gakwiye kuva mu busambanyi. Hari amabandi dufite abapasteri birirwaga bari kutubwiriza, bari kudusiga ibyaha, bari kudusiga ubusambanyi biriwemo. Nukuri wa mupasteri we ukireba iki kiganiro kuri izi channel zacu, wari ugakwiye kwihana, wari ugakwiye kuva mu byaha, wari ugakwiye gusubira mu murongo, wari ugakwiye gusenga neza. Nukuri abantu muve mu byaha. Gusenga n'ubundi buzima, gusenga ni imibereho. Haleluya. Mperutse kugira iyerekwa Imana inyereka ibihugu bitatu byo hanze. Inyereka igihugu cya mbere cyo muri Amerika, inyereka muri Canada, inyereka muri Australia. Ngo mbona imvura nyinshi iguye cyane, mbona imivu iratembye, mbona amazu menshi arasenyutse, mbona abantu benshi cyane barapfuye muri ibyo bihugu. Imana irambwira ngo kubera yuko yabajanye muri ibyo bihugu bakanga kuva mu byaha, Imana irambwira ngo iraje ngije gutambuka muri ibyo bihugu. Imana irambwira ngo mbabwire ngo mbatangarize ngo musenge, musubire mu murongo, musengere mu kuri no mu mwuka, tutayasira nevosanse dokeriyase. Imana irambwira ngo nimusenge. Niyo yabaciriye inzira ibavana mu gihugu cy'u Rwanda muja muri Amerika, muja muri Canada, muja muri Australia, muva mu Burundi, muva za Tanzania, muva mu bice byinshi butandukanye, muja muri ibyo bihugu. Imana ibagirira neza, ibaha amafaranga, mugezeyo murasaye, mwanga kuva mu byaha. Imana irambwira ngo nimusenge. Ko numudasenga yambwiye ngo nahije kuhanyurangije kuhatambuka. Munyamasengesho aho uherereye hose, waba uri mu Rwanda, waba uri hanze y'u Rwanda, Imana yambwiye ngo aho uherereye hose ukwiye gusenga, ukwiye gufata ibihe byo gusenga, ukwiye gusenga Imana, kuko Imana nitubeshejeho.
abantu ntimushaka gusenga ahubwo mushaka iby'isi. Umuririmbyi yararirimbye ngo iby'isi ni umuramutumuka. Ibi by'isi muri gushaka bizashira, bizashira. Ni musenge. Muvugabutumwa uri kujya kuvuga ubutumwa umaze gusambana, uri kujya kuvuga ubutumwa ufite impigo ukenyera kugira ngo ugire ijambo. Imana yambwiye ngo ije kubambura ijambo. Haracari 7,000 bitari byapfukamira Bayari. Abo kuyivugira barahari, abo kuyikorera barahari. Imana yambwiye ngo ni musenge. Yambwiye ifite uburakari budasanzwe. Yambwiye ngo ibabajwe namwe bamushumba, abapasiteri, abadiakoni. YESU Christo bevosanse dokeri yansene vosayini. Urakoze Yesu. Imana yambwiye ngo igeze no mu makorari gakomeye. Hari amakorari dufite gakomeye gasayishijwe n'ubusambanyi. Yambwiye ngo ni mutihana mwabaririmbyi mwe muri kuririmbira ku byaha. Mugenzi wawe ari kuzambaye ishati ihenze, warangiza ukamugirira ishari kandi ntabwo uzi aho yayikuye. Yambwiye ngo nimutagarukiraho mugeze, nimutagarukiraho mugeze ngo mwihane ngo musenge. Imana iraje. Imana ishimwe cyane. Abantu bishingikirije ngo kuri Imana ngo yarambwiye ngo izakora ibi. Izabikora gute uri kujya gusambana? Izabikora gute uri kujya gusayisha? Hari bishingikirije hari nzayimana, hari nzayimana. Hariho n'abababwiye bitari byo. Hari na nzakwanika, hari na nzakwanura. Imana yambwiye ngo nimushishose musenge, musubire mu murongo, kuko nimudasenga imvura iraguye ari nyinshi abanyagiye. Mwaravuze ngo bashize imfunguzo ku nsengero ngo muri kubura uko musenga. Nizo muri gusengera amabaye promotion ngo nimusenge. Nimutihana ingufuri nazi ingufuri zijeho. Nagiye kubona mbona indwara ziraje nyinshi zitandukanye mu bantu. Umuntu akagera ajya kwa muganga, yagera kwa muganga akabura indwara, abaganga bakabura indwara kubera ibyaha. Mwanze kureka ibyaha. Imana mwayifashe nka bene wanyu, mwasengera mu kuri no mu mwuka, mugasengera mu kuri no mu mwuka, mukabyiza Imana ukuri. Ntimusenge muri kuyibesha, ntimuyisengere ku byaha. Wewe urajya gusambana utegereza isezerano ridashora ngo abahanuzi barambeshe. Imana yambwiye ngo mureke kwibaza ku bahanuzi. Isezerano rirabagarirwa kuva kera kose. Ntabwo uzabutabagarira isezerano ngo nurangiza ngo uvuge ngo iby'abahanuzi bambwiye ngo Imana yarambeshe ngo ntabwo bavuze iby'ukuri. Yambwiye ngo nimubagarire amasezerano yanyu, mureke kwirirwa muri kurenganya twabahanuzi ngo twarababeshe. Ntabwo twababeshe, twababwiye ibivuye ku Mana. Mbese wewe uri guhanurirwa uri gusenga gute muri no minsi? Uri gusenga gute? Wasengera mu kuri no mu mwuka. Umuririmbyi ni waririmbye ngo azaza ntazatinda uko yabisezeranye natwe. Azaza ntabwo azatinda Yesu. Hari abo yabwiye amasezerano, hari abo Imana igiye gusohoreza amasezerano. Hari abari gusenga iby'ukuri, hari abari gusenga iby'ukuri, hari ababonye Imana. Muvuga Imana mwabonye, nimuvuga Imana mwumvanye abandi. Ntabwo uzahinga ibirayi ngo nutabibagara mugira ngo ibyo birayi bizera. Ndi kwibuka hari abagabo ntavuze kuri ishusho medi, hari abagabo dufite twasenganye
buno mwabashumba bari n'abapasiteri ndi kwiruka twuriraga umusozi ipataro ukabona umugabo yikenyeje ikirere kibisi kugira ngo ikomere none buno Imana yabagize abagabo inda zaraje ndibagisenga ntiwamuhamagaraga gusengere kandi imbere yaraguhamagaraga ngo mujye gusenga buri munsi none ndaba bihaye ibyubahira Imana itabahaye ubwo bagezeyo Imana yambwiye ngije kubakenyuruza hari abandi ije kwimika ngiye kuye Sawuli ku ngoma ikimika Dawidi ije kwimika hari ba Dawidi bakiri mu ishamba icyo ntari kwemeranya n'iri diri ryacu rya EDP icyo ntari kwemeranya naryo ni kiriya kintu bavuze ngo abakobwa ngo bajye barasuka ngo bambara amapantaro kwambara ipantaro icyo cyo ntago ndi kucemera Mana izanambara wakwiye kuyambara icyo cyo ntago ndi kucumva n'ukuri Imana yo mu ijuru irengera idini ryacu irihagarareho kubera yuko abanyamasengesho aho muherereye hose mwagakwiye gusenga mugasengera mu kuri no mu mwuka ubu ngubu nje nukurara mushama nkarara ndi gusengera itorero ndi gusengera igihugu cyacu ndi gusengera na perezida wacu dore ko ndanamukunda n'uwo mubyeyi ngasengera n'ibihugu byo hanze ngasengera n'abantu bari hanze barwaye n'abababaye bose nkabasengera ngasengera n'abantu babuze amazu bari mu bakodi Imana igatanga amazu ngasengera n'imfubyi n'abapfakazi kuko hari abapfakazi benshi bari kurira abakirisitu babuze ahantu ho kuba ndi gusenga ngo Imana itanga icyerekezo iyo mwabatambye mwabashumba mwabapasitori ko mutagifasha abapfakazi ahubwo inyungu zose mukazirunda mu mazu yanyu mukazirunda mu mago ganyu no mu nda zanyu ayo maturo mwirirwa muri kutwaka ko mutanayubakiramo abapfakazi za kompasiyo ziri kwigamo abana bakize hari umwana w'umukene uri kwiga kompasiyo icyo kintu Imana iri kukireba yacitegereza ni ukuri nimutihana muje guhora n'Imana nimudakizwa nimudasengera mu kuri no mu mwuka hari abavuze ngo twabuze icyo dukora ngo niyo mpamvu ngo twirwaga mu shamba turi gusenga ntacyo nzazira gusenga nta kintu nzazira ubusambanyi nzazira gusenga ngewe ariko Imana nimutihana Imana yambwiye ngiraje murakoze amahoro y'Imana bane namwe hari ba Dawidi bakiri mu butayu ije gutoranya kuko nagiye kubona mbona umweyo umukubuzo mbona umweyo guje mu itorero ryacu rya ADPR ndabihanuye nabibonye nimugoroba naraye mu bisate ndi gusenga ije gukubura kandi ni kubura do ni hejuru mu bushwarishwe ari hejuru ntigiye guhera ariyo mpamvu ntabwo nasoza iki kiganiro ndateye aka gakorasi kugera n'uwo mushumba uri bunkurikira kumva ngo niyo yimika Imana niyo yimika ikura abami ku ngoma ikimika abandi yakuye Sawuli ku ngoma yimika Dawidi niyo yimika Imana niyo yimika Imana niyo yimika ikura abami ku ngoma ikimika abandi yakuye Sawuli ku ngoma yimika Dawidi niyo yimika Imana niyo yimika wa mushumba uko wayobora kose je ntago nubakiye ku dini runaka niyo waba uri minisitiri Imana yakundumyeho nakubwira iyakuye Sawuli ku ngoma ikimika Dawidi ije kwimika n'abandi mushake mugarukiraho mugeze mwiheza abakirisitu mu ruhiragiro mwibaheza mu rubuyero mureke nabo bicare batuze bese Imana yabatumye amafaranga ko yabatumye ngo mubwirize abantu ubutumwa bwiza abantu bihana ibyaha bave mu busambanyi bave mu businzi
insengero mwafunze hari ahantu ntuye ncumbitse hari urusengero bafunze abakirisitu baho benshi nabasambanyi nabasinzi ubu ndi kurwana intambara ndi gusengera abasinzi ngo Imana ibahindure cokoza mu byukuri hari ahantu ncumbitse hamaze kwihana abantu babiri babaze kwihana bari gusengera hano ku rusengero ku Muhoza ubwo urukumva ko Imana itangiye gukora imirimo hari igihe Imana iguhungishiriza mu mudugudu ushaka kugira ngo hagire abahinduka hari ntawamenya gusa mw'abantu umwe mugarukiraho mugeze musengera mukuri no mu mwuka Imana izaza murakoze. Senga Imana Korodi twavuga byinshi ariko senga Imana Mana data wa twese nyaguhora ku ngoma Imana nyiribihe uri umukozi w'umuhanga ruriragiza rwa burundu uri Imana yihagije uri Imana twabonye twaburaye twambaye ubusura twambika uri Imana ishoboye byose uri se w'imfubyi ukaba umugabo w'abapfakazi ndasenze kugira ngo Uwiteka Imana nyiringabo urengere itorero ryacu urengere abakristo kubera yuko ushoboye byose igihugu cyacu ndagisengeye cy'u Rwanda nsengeye n'ibindi bihugu bitandukanye gutanga amahoro n'umutekano izina ryawe nirihabwe icyubahiro nsengeye abakunzi bacu badukurikirana ndasenze kugira ngo Uwiteka Imana nyiringabo abantu bazumva ubutumwa bazahinduke bazakizwe izina ryawe nirihabwe icyubahiro Mana data wa twese ndasenze nsengera n'icanu kugira ngo ugumye izamure izina ryawe nirishimwe urakoze Mana urakoze kuri Imana yacu urakoze kuri Imana yacu urakoze kubyumvishe kandi urakoze kubikoze ku bwa Yesu amen.